waba wifuza ku bettinga ariko ukaba utazi uko wabona shwa deal cyangwa bettinga ariko ukaba uhora uribwa, oye beti nicyo gisubizo. Oyebet.com ni website ya football predictions, aho buri munsi mubona shwa deal enye zifite kugera kuri 90% ya win rate. Fata bonuma yawe uyu munsi ihera ku 600 ku cyumweru cyangwa 15,000 ku kwezi, uze muri 500% bakura inyungu muri betting. Tangira ukine predictions za Oyebet uyongere mu 2,000 bitwizera. Oyebet, home of football predictions. Iyi si yambwa yambeshye ngo igisambo kinje mu rupangu rw'abandi atariho. Okay, ni njye nacyo taje nkereka ino mugasha. Mugasha, handa gufashe nyuma y'imyaka 1,000 mbeshye ngo igisambo kimuri mu rupangu. Harya uboneho kirira? Niko. Ayanjye ahangaha vuba vuba. Yiki? Wa mugabo w'imbabari utavuga amagambo menshi. Ayanjye ahangaha. Sinakurangiye igisambo kiri. Ese mama, none si ngufashe ngo uhore iki niba warandangiye igisambo kiri. Se nimba umfashe ndi kwigendera, igisambo kikaba cyaraburiye mu rupangu urajya mu nkuri. Kadogo umva ngo ubwire wiza no gufunga umutwe cyane. Amafaranga yanjye ahangaha 5,500. Aka fande no gasetse. Njyewe nta amafaranga ndi buguhe. Cheka ni buburu ndike no kumvugira mu maso. Kuko ubona ndi kukubwira ukareka kanansubiza. Ubona nti sono ufite. 5,500 byanjye vuba vuba aka. Ubugura yandutse. Eh ndakunze. None wabura turagira. Turagira ibye. Akusuye umudugudu nawo nibisambo. Ahubwo kurikira abantu njye ndeke. Cyangwa ngira kanu gato. Cyo gisambo. Ubu hasigaye mo 2,500. Ei we data we. Afane numwe ni ibintu nkoreye. Nzakwishyura. Ubu ubu ndakora ku manga zingu. Sibirwa mu. Zingu. Ngundi nde wa muhambo. Okay. Afane duri gisambo kiri kunjwa ndiye bago. Bubiritse turaza tugana. Babari ari wa muvandimwe. Biba uri ari barakije ngo. Biba renzi rero. Ari ukundi byori kugira. Waretse wa duri bago ngo kuri kwimana. Biya ndabikurikirana je byo wibigira ikibazo. None se ngi ikibazo kiri kimeze gute. Ndiye uri namubonye mwe uri ndamuntu. Wewe uri wa mubonye ni kimwe. Ariko si ibintu byanjye byibwe biragaruka. Ndumbaze ngubwire. Tuza wica umutima ubundi tugani. Uri amwihorere bira ni byanjye. Akagina kanje urumva sasa umugino wawe urumva ariko ngewe baranyica reka mbe ninagira gake gake wanje peka abantu biruka mu mugi giye kuzansaza je no kandi ndumva umuntu ararenze ndiye gusema na ndarenze ndarenze wowe kusuma kuko mana yanjye tuje kukubwira niko nawe ireta y'umwe uramfasha iki uramfasha iki ibaza no muturage nsige niruka nyuma y'ibisamba umenya kundi umuntu umenya kundi uramfasha iki mwana uburitse burano ukomeza kunyiruka turi kunkirisha mu makosa nange narukereka buretse tugana nuko uri kwimana reka nigendere reka buretse mubwira uri amwihorera renge n'umugiro n'ikibazo genda gikurikirana ariko ntunyurukanze mbwira ibintu yakwibye ni umva muyobozi sibyo banyibye furati yego furati banyiba radio mu modoka banyiba matera buretse genda gakiye furati radio matera telefoni none se ko mbona atari byo wandize ikibazo mfite n'ikimwe kuriya muntu urukanse n'urutwe abije no kuvuga byibiye he akuse mana yanjye abayobozi nimba umuntu ajijisha wowe ugira mutugezi wawe ugasanga umuntu usotse mu bwanyu igipangu kirangaye wavuga ko ari ndo kwibyo woga okereka reka nkunda raporo yawe iragoye ariko wowe mana nimero yawe andikamo nimero ndabikurikirana ibyo ngibyo nibyo bimba naranze kuva kera hose urumva ubu buyobozi andi telefone bayibye nagwereza nimero yihe ubu turabigenza dute buretse buretse akandi kantu kamwe none ninge uranzi nta ninge mu police ikorera muri no community yanyu wewe none utaha urya musinzire ibintu byawe nimbibona uzabisanga ku murenge wanyu nuko bimeze kankurikiye cya gisamba afana nguse wana ruhuka ariko subira ntano gwamana ya gafanta mbere uko niruka ngiye kuzana ama miliyoni 1,000,000 ngaye ngiye kuzana byawe ariko ushaka mujye mundebera kwe nyabo reka njya kukira uretse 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 ningire wa muvandimwe we ka hata ujya ngaho cyane ndiye ko ni cyagika mwabagabo mwinami ngo nahe nje kuryama ye baba we uri muri inyeta gusa use furati yanjye matera telefone ubu biragarukara uzi ko nkurwaye amavunja reka nze kwirebera ibintu byanjye we Urukundo mana agasari no bariba uyu ngarukaga mbaje ngiye no buse wowe reba umva twumvikana tunubane wowe ugiye he ko nge ndi ku nshingano z'igihugu wowe warugiye he ariko afande wowe wabonaga iyi mirire yo kwiruka ujyana w'imyota guza wowe wabonaga cya gisambo wajya ubusa kiri he wowe kiri ariko rero uzi ikintu njye gukorera bitewe nuko njyewe nagusobanuriye nkakubwira nti
binkire mu nshingano igisambo ngiye kugikurikira ibintu byawe byose mbikugarurire ukababonye ko nta bushobozi nari mfite ukabushatse kundepansa ukancaho oya se none bose iryo tegeko cy'ambere dore igihano giye guhabwa gusuzugura ipeti ryanjye nk'umupolisi niherewe n'umukuru w'igihugu irya kabiri n'ukubona akakazi nkora ntagashoboye umva iryo tegeko shinga nawe wowe tuvugisha ukuri sibyo kinkoni zamba unyumve cyamvugiramo agasuzuguro gakabije ntushano gutaha irya kane ubu ngubu gisambo kigeze kure bari buze kubinkiraho ngo cyancitse irya gatano ubu ndi mu muhanda abaturage bakubona ko nasaze irya gatandatu rero turacyara ayo mategeko ayo mategeko aragarura televiziyo aragarura igitanda ubusa sindaye ku mutekano ngewe ntabwo nukatse inyuma y'igisambo wejyayo we nakumenye uri mu muturo ntaye okay wejyayo n'ubundi nakumenye uri mu mudugudu w'ahantu nirirwa noneho gikurikire ngewe mukanyuraza kubona imodoka y'abasore ije kugutambikana ndahaga urasuzugura inzego za leta wowe oya ariko nanone navuze ngo iki si watashye irya munani uracyari ahangaye imbere yanjye ubwo itegeko rya munani ngiye no kwitandikira aka kanya kugira ngo ubone ko ndi se irya munani ni ukubona nagiye basi nago cyo kibona ko narushye na narushye uzi n'ubundi amenya abantu mu byanga ku nkungu ubundi cyo kimbwiye ibiki bya bibiri by'icyatanu bya magana atanu kunanya nsinga kira kigoryi ubu nabizana byose ufite icyumba cyiza abantu barakidekoye kabisa kiragaragara neza ariko ntagari cyane ahubwo nari nibagiye kukubwira nakuntu gusuye kuva mu gitondo maze nabyishimiye kuko ntabwo ubona yuko njyewe nawe wajyuye gatufura ko nonese bro nibagiye kukubaza ubundi ndazanamo ubukingirizo bwangahe ngo urabizi neza ngiye nagutumye ubukingirizo nagowe bw'abantu umye ukambwira ngo nzane ubukingirizo buguhaza ngo bwa bibiri nako wamaye bibiri wayifatishije mu imoso nagowe ntabwo ari wo wabimbwiye ngewe nagutumye ubukingirizo ngewe niba uri kuvuga ko utageze unuma ntabwo agakingirizo ngewe umbwire nawe gusubiza bibiri by'abahanga ngewe wari nyitumye ngewe neza urabinuma ndi kwirebera shiri wamutumye ubukingirizo bwo kumaze iki urumva nuko mvukana n'ikimahoro naho ubundi wowe ngenda yibwira mama ndanabibwira papa nimba uri kuvukana ariko utambwiye ngo njye kuzana ubukingirizo wabimpesheje mu mafaranga ari mu imoso mu hariya ibihumbi bibiri wabimpaye wowe nsongere ko kubeshyira umukunzi wanjye ngiye nagutumye ubukingirizo ngiye mubeshyira uyu muhungu ngiye yampaye ibihumbi bibiri arambwira ngo ngende umuzane ubukingirizo ahubwo ntabwo nzi ngo ni ubwangare ariko wabinumye neza ahubwo ngewe nari ngarutse kukubaza ngo ko wampaye ibihumbi bibiri nzane umubwangare ngende uzane ubwa bibiri nakubona ubwo nacyo ubwenda bwose uraza kubumara nacyo kanigeze uri seriye mbese twavuganye ngo iki urumva nakubeshye urumva ubukingirizo ntabwo ari ubwanjye ni ubwande mu bw'umuvandimwe wundi tugendana nyine hari umuntu duturanye ibi nari nabwiye ni kubera ko urabizi ko kugura ubukingirizo biba bigoye nanjye nk'umuntu mukuru ngiye muri butike nkabwira umuntu ngo wampaye ubukingirizo ahita avuga ati uko biri kose agiye muri ibi ngibi yanavuze nti nkuriye kubera yuko aba ari umuvandimwe ubona afite n'ikibazo aba ari we ntuma ntunongewe nituba dutashye nzi kugukomezanya gutyo nasa sinari nakwemere ko nta kintu turi bukore nta kibazo kinini ku kintu kibazo cya kufura rwose nasa umbabare ko nawe murakariye nasa usubize njye rwose nta kibazo usubize ngewe ntabwo nakora mufite nkayo eshi nta kibazo ewa na kabisa noneho urabona bigoye amasaha yanagiye gutushaka ntitwanataha ariko si ubu koko kufura pe dore ubwo bamaye barambwiye ngo ubungubu ngo ni ugukoresha kugashira ngo uzambwire ngo aruke ngure y'ubundi ubungubu bakira ubwo fatwa vuba ko se ubigisere wawe wabutumye njyewe n'ubu mu bukingirizo kugira ngo nabyeyi bakira ashaka bugumanye kabisa mbese ngende mukoresha iki ngo busohotse sawa wabibonye nta mwana bari kududeranda nimba bamutumye ntiyagenda akaba babibitse n'ubundi ko murabicyura aba yesu yishimira izina rye none uragarutse
Uso muri suru wo guno mano maburi mwanya ngo njyano ngiye none manza no kurandirwa ngiye ngo tuza dusome ijambo ry'Imana sibyo iryo jambo ry'Imana ari kumana ngiye nimba mutankiramo ibitente mukabona ari ufite mufite muguma iryo jambo sibyo kugendekeye gute uzi kungiye bano mana mara kuza gatongera kano mana mara kuza kongera kano makano manyiza kana nunganya wagira ngo yarambyaye ngiye n'isi kintu cyo cyakurakaje narakarutse ngiye nyine narakarutse ngiye ariko kimenye ko ari umuvandimwe umuvandimwe wose wako katagutuma Ngiye nubwo yaruma nago. Umva ngiye nimba udashaka kumva ujye ubyibo rero. Ngiye ngurankiramo ibitente nabyo nkiriramo. Ubwo reka nkubaze. Uzi ibintu byose? Bimwe na bimwe ndabisobanura. Urabizi? Yego. Ngiye kukwereka ibintu mbwira ikintu bikora. Sibyo? Hari bireka turi. Nutabimbwira urahita uncira umugani. Urancira umugani cyangwa unyereka ibitente urakora iki? Ndagucira umugani nakubwira. Mbira ikintu bikora. Ibintu ubuntu bayereka ari nyemanu. Ibintu bikora iki? Izina rya Yesu. Toka shitani. Yesu. Izina rya Yesu. Amagambo menshi igisambo kinjiye hanga kigiye he